kugira ngo utsinde ikigeragezo bigusaba kwihangana. Ngo ijuru riratabara riza kurwana nande? Riza kurwanya Sisera. Haleluya. Uzana ijambo rivuga ngo Sisera yirukanga ku buzima bwawe. He labi atasangre devo arasansine montaya. Urabona ikigeragezo niba n'ikigeragezo cyo hanze, ikigeragezo cyo mu nzu cyo kiragatsindwa, ntabwo cyatumunywa n'utuzi, nta nubwo cyatuma utora udutotsi. Leta yangize devo iresi contraire. Ikigeragezo gituma wambuka umuhanda utabanje kureba ko hari n'imodoka yaje, kigatuma yewe bakuvugiriza n'amahoni nuve mu nzira. Ariko nkuzana ijambo rivuga ngo humura, humura, mbese Uwiteka si ukugiye imbere. Nongeye kwasuhuza mu izina rya Yesu Kristo. Amahoro y'Imana abane namwe. Amazina ni Migisha Emmanuel, mudatinya ku rugamba kuko aho rukomerewe Kristo adutuma, umwanzi wa Satani umukunzi w'umusaraba. Rero nishimiye kongera kuza kuganira namwe. Imana yo mwijibaho umugisha, benshi mugena mutweba ko mudukurikiye ndetse mukana mutubwira ko hari icyo Imana yagiye bakorera. Imana yo mwijibaho umugisha. Rero tudatinze reka dusenga Imana, ubundi kandi nanone twongeye tuganire ku ijambo ry'Imana. Ndagushimye kuri Imana ikomeye, ndagushimye kuri Imana ihambaye, Imana y'ubutware n'ubushobozi, Imana y'icyubahiro. Data Kristo, twinjiye mu ijambo ryawe, reka ubwiza bwe bukayangane, reka icyo cyawe gikayangane, reka Data Kristo manuke wivugire. Kandi Data Kristo, buri muntu wese uteze amatwi iri jambo, Data ahishurirwe nawe, abona imbaraga ziri mu ijambo ryawe, abona imbaraga ziri mu gusubizwa nawe biturutse mu ijambo. Reka bigaragaze rero kandi witamurure, ubwiza bw'Imana buganze kuri we, mu izina rya Yesu wakoze Kristo. Amen. Amen. Haleluya. Tujye kugana ku ijambo ry'Imana. Ijambo rirahindura, ijambo rirarema, ijambo rya nyiri ijambo. Haleluya. Ijambo ry'Imana riri mu butsinzi, ijambo ry'Imana nibyo kurya bitunga ubugingo, ijambo ry'Imana nibyo kurya bituma umuntu wawe w'imbere yongera kumera neza. Ni ijambo riba ririmo Mwuka Wera, mbega ni ijambo cyase n'amagambo wumva umutima kongera gutuza. Haleluya. Amina. Haleluya. Rero Imana yo mu ijuru guha umugisha wowe uteze amatwi, Imana yo mu ijuru guha umugisha wewe wemeye gutanga umwanya wawe ukagaragara aha hantu. Amina. Haleluya. Wewe wemeye gutanga umwanya wawe ukadukurikirana ku batari hano, bari mu mpande zitandukanye, wenda bari kubirebera mu mago yabo, cyase bari mu modoka, cyase n'ahandi. Namwe Imana yo mu ijuru baha umugisha, kandi namwe mugire kwizera, muhumure Imana yo mu ijuru hari ikiri bwakoreye mu ijambo. Rero reka dusome ijambo ry'Imana. Turarisoma mu Bacamanza, ibice byaho ni 4. Turahera ku murongo waho wa 12, turasoza ku murongo wa 19. Turasoma Abacamanza ibice 4, murongo wa 12, turasoza ku murongo wa 19. Mwumve icyo Imana yo mu ijuru ivuganye namwe muri iki gitondo. Titire y'amagambo iravuga ngo Debora na Baraki batera Sisera umugaba wa Yabini. Kanongeye nsubiremo umutwe w'amagambo. Debora na Baraki batera Sisera umugaba wa Yabini. Dusome duhere ku murongo waho wa 14. Duhere ku murongo waho wa 14. Abacamanza ibice 4, umurongo wa 14. Debora abwira Baraki ati, haguruka, kuko uyu munsi ari wo Uwiteka akugabije Sisera. Mbese Uwiteka si we ukugiye imbere? Nuko Baraki aramanuka n'ingabo ze uko ari inzovu imwe, bava ku musozi w'Itabora abarangaje imbere. Uwiteka atatanyiriza imbere ya Baraki Sisera n'amagare ye n'ingabo ze zose, abaneshesha inkota. Sisera ahubuka mu igare rye arahunga, agenza ibirenge. Baraki aherako akurikira ayo magare n'ingabo ze, abageza i Harosheti h'abanyamahanga. Ingabo za Sisera zose zishirira ku nkota, ntiharokoka umuntu n'umwe. Ariko Sisera arahunga arahunga agenza ibirenge, agera ku ihema rya Yayeli muka Heberi,
w'umukeni. Nuko Yabini umwami w'Ihasori n'umuryango wa Heberi umukeni bari bafitanye amahoro. Yayeli arasohoka asanganira Sisera, aramubwira ati, gana hano mutware, winjire iwanjye, ntutinye. Nuko ahindukira yinjira mu ihema rye, amworosa uburangiti. Sisera aramubwira ati, ndakwinginze mpa utuzi two kunywa, kuko nguye umwuma. Yayeli apfundura icyansi cy'amata, arayamuhereza, aranywa, maze aramworosa. Mwakeneze ijambo ry'Uwiteka. Tuganire cyase dusomye aya magambo tubonana mu Bacamanza, ibice byaho 4 duhere ku murongo wa 14 dusoreje ku murongo wa 19. Amina, haleluya. Titre y'amagambo yadwiye ngo Debora na Baraki batera Sisera umugaba wa Yabini. Amina, haleluya. Murongo wa 14 ngo Debora abwira Baraki ati, haguruka, kuko uyu munsi ariwo Uwiteka akugabije Sisera. Mbese Uwiteka siwe ukugiye imbere. Haleluya. Mwuzana ijambo rivuga ngo haguruka. Haguruka, kuko Uwiteka ari ukugiye imbere uyu munsi. Haguruka mu bikugoye, haguruka mu biguciye intege, haguruka muri icyo kigeragezo cyawe. Haleluya. Haguruka. Amina, haleluya. Haguruka. Hari ikigeragezo, hari Sisera rumaranye iminsi, hari Sisera w'uburwayi, hari Sisera warukugoye. Haleluya. Hari Sisera warukurije, ariko haguruka wigere Kristo, haguruka wegere Uwiteka, ongera uhaguruke. Ngo nuko, amina, haleluya, ngo nuko Debora ngo abwira Baraki ati, haguruka, kuko uyu munsi ariwo Uwiteka akugabijeho Sisera. Mbese Uwiteka siwe ukugiye imbere. Mbese Uwiteka kugiye imbere ndaguhangara. Mbese Uwiteka kugiye imbere ninde wagutera ubwoba? Mbese Uwiteka kugiye imbere ninde? Niki cyaguhangara? Niki cyakurusha? Niki kikugoye? Amina, haleluya. Myandi magambo, Sisera yarabajengereje, Sisera yarabagoye, Sisera yarabarushaga, ariko najya ngutangeze ngo humura, hari Sisera rukumaranye iminsi, hari Sisera ariko unyemere uze gufata inyundo ya kinubi cyase yindi mena mabuye. Mbega muri make ariza kwicisha Sisera, ariza kwicisha ikigeragezo. Ndavuga intwaro yo gusenga, ndavuga intwaro y'amasengesho, ndavuga intwaro irimbura, ariyo gusenga. Haleluya. Ariyo gusenga, ariyo kwemerera Imana, ariyo kwemerera Mwuka Wera akamanuka akabana nawe. Amina, haleluya. Ngo Uwiteka atatanyiriza ngo Sisera n'ingabo ze. Amina, haleluya. Imbere ngo arangije ngo Sisera ngo arirukanka, ngo ava mu igare rye. Mu yandi magambo, ava mu igare rye arirukanka. Sisera uyu nguyu wibuke yari umugabe. Wibuka ngo Sisera yari afite ingabo nyinshi, Sisera afite abamurinze, Sisera yari afite ibimucikije byinshi. Ngo arangije ngo ingabo ze zose barazica. Ngo nawe ahubuka mu igare ngo arirukanka. Ni yari yambaye inkweto, azita harirukanka n'ibirenge. Hari bigiye kwiruka ku buzima bwawe, hari bigiye guhunga ku buzima bwawe. Haleluya. Uzana ijambo rivuga ngo Sisera yirukanka ku buzima bwawe. Umurongo wa 18 turongera tuwusome wumve ukuntu umurongo wa 18 wavuze. Reka duhere ku 17. Ngo ariko Sisera arahunga agenza ibirenge. Katusubiremo. Ngo ariko Sisera arahunga agenza ibirenge agera ku ihema rya Yayeli muka
Heberi. Amina, haleluya. Ndashaka kubwira kuri uyu Yayeli. Yayeli yari umunyamasengesho. Yayeli yubahaga Imana. Yayeli we ntago yigeze ahunga Sisera, ahubwo ngo kuko we nta kibazo bari bafitanye, ngo aravuga ati gana hano mutware. Mbese we kigeragezo iyo kije ucyakira ute? Mbese uri mu kigeragezo wifata ute? Mbese uri mu kigeragezo ugenda ute? Mbese uri mu kigeragezo ukora ute? Haleluya. Mbese uri mu kigeragezo ubaho gute? Uyu Yayeli ntago yigeze atera induru, ntago yigeze avuga ati ngo avugirize induru Sisera. Oya, yaramwakiriye mu kinyabupfura avuga ati gana hano mutware. Ariko icyo bishatse gusobanura ni iki? Nuko hari icyo yavuganye n'Imana, hari ibanga abakristo bagendana, hari ibanga, haleluya, hari ibanga. Ariko arigeze yaririmba ngo dusangira ibishyimbo, ngo imvura ikagwa mu mirima twese, ngo rimwe na rimwe bakaturusha no kweza, ngo bakatwitiranya. Haleluya. Yego twasa koko, kandi koko ikindi baturusha no kweza, bakakurusha n'akazi keza, bakakurusha n'icyubahiro. Ariko ndajya ngutangeze uri muri wowe, uri muri wowe abarusha igikundiro, uri muri wowe, uri muri wowe abarusha byose. Kandi kuba ari muri wowe nawe ufite byose. Amina, haleluya. Rero uyu Yayeli ngo arangije bavuga ati gana hano mutware. Ngo ikigeragezo nta n'isoni kiba kirirukanse ngo kirinjira. Ntabwo cyagarukiye muri saro gusa, aho ngo cyese kirukanka kigera no mu buriri. Ngo kimaze kugera mu buriri utekereza ko kitari cyanakarabye, utekereza ko cyari cyagendesheje ibirenge, ngo kirirukanka kwa Yayeli. Yayeli yarakibwira ati gana hano muhungishe. Cyo ntago cyagarukiye muri saro gusa, ahubwo ngo cyaze kirukanka kijya no mu buriri. Mani turinde ibigeragezo nk'ibyo. Ngo kiragenda, ngo si cyagarukiye kuri, ahubwo cyase kivuga ati munanyorose. Ngo baracyorose, ngo kirarya. Hari ibigeragezo bijya biza bikaza mu ngo, hari ibigeragezo bijya biza bikaza mu buzima bwawe, byaza bikaza impande zose. Ariko nguzanira ijambo humura, igihe kirageze ngo ikigeragezo gipfe burundu. Uyu Yayeli yayabonye neza ko nawe natera kamu agatuma Sisera ahungira ahandi. Buyandi magambo Sisera azagaruka batere. Mbega Sisera nago yari kuba apfuye, ahubwo yari kuba hunza akazagaruka. Arangije gira inama yo kumwakira kugira ngo abone uko bamwicira aho ngaho, babone uko bicira icyo kigerageza aho ngaho. Nimvuga se wumva ikigeragezo, wumve ikigeragezo, wumve ikigeragezo, wumve ikigeragezo, wumve ubukene, wumve amadeni, wumve ibinaniza umutima wawe. Nimvuga Sisera wumve biri. Nimvuga Sisera, uzi Sisera ugutera kwiba kandi uri umurokore. Uzi Sisera ugutera inzara. Uzi Sisera guhora urwaye. Uzi Sisera, uzi Sisera wo mu buriri. Sisera ngo nukarangije ngo aragenda arajya. Ntabwo cyagarukiye mu buriri wonyine ngo kiniyorose byonyine, ahubwo ngo cyahise kinaryama kiramubwira ati ndashaka amazi yo kunywa. Kiri mu buriri kititaye ko kiri bwahame n'amazi, kititaye ko cyajyamo kitanakarabye, kititaye ko kiri wabandi, ngo nzanira amazi mu buriri bwawe. Ikigeragezo nicyo ndi kwivugira. Uyu Yayeli yari umuntu wubaha Imana, uyu yari umuntu uzi ndetse ufite agakiza, ntabwo yigeze agisuzugura. Bibiliya yatubwiye ngo cyamusabye amazi ngo agiha amata, ngo aragenda azana amata aba ari yagishyira mu buriri. Nta nubwo kigeze kibyuka ngo wenda kiyanywere muri saro cyangwa kiyanywera ahandi. Oya, kiyanywera mu buriri. Niba hari igihe ubwo cyayanywaga wenda kikayabogorera ku buriri,
kigashyira mu mashuka na he ikigeragezo. Nshaka kuvugana nawe ufite ikigeragezo mu rugo, nshaka kuvugana nawe ufite ikigeragezo mu rubyaro, nshaka kuvugana nawe ufite ikigeragezo, wowe ufite umutima wumva wenda kumeneka, wihanganiye byinshi, wihanganye kenshi, ariko urabona ikigeragezo cyo mu nzu kikubereye ikigeragezo. Urabona ikigeragezo cyo mu nzu, urabona ikigeragezo niba n'ikigeragezo cyo hanze, ikigeragezo cyo mu nzu cyo kiragatsindwa, ntabwo cyatuma n'utuzi, nta nubwo cyatuma utora udutotsi ugera kuryama ugashidukira hejuru, kuko ikigeragezo cyo mu nzu, umva ikigeragezo kiraza kigahera mu bavandimwe, kigahera mu bavukanyi, kigahera mu bo mu bana, kigahera mu bo mwegeranye. Ikigeragezo ndimo ndavuga cya Sisera. Haleluya, ni haleluya. Muzana ijambo rivuga ngo humura. Hari ikigeragezo kigiye gupfa, hari ikigeragezo kigiye gukurwaho, hari cya Sisera kigiye kuvaho. Dore igihe wihanganiye, dore igihe watukiwe, harageze ngo bimenyekane, harageze ngo bisobanuke, harageze ngo nawe wishime, harageze ngo wongere ushyire uturaso ku mubiri, harageze ngo wongere wongere urye wumve ibiryo biramanutse, harageze ngo ugire amahoro mu mutima. Hari ikigeragezo kigomba guhagarara, hari ikigeragezo cy'urwangiro, hari ikigeragezo umaranye iminsi, kandi cyaje giturutse no hanze kigera no mu nzu, yewe utabasha kubwira buri umwe wese. Ikigeragezo ugenda nawe wenyine. Ndashaka kubwira ngo humura, Peter Levekesa sine contraire. Hari ikigeragezo antique resanse debekera si contraire. Ikigeragezo ikigeragezo kigutera guceceka. Uwari usanzwe asabana na buri umwe wese, uwari usanzwe aganira n'abantu bagaseka, agatangira kujunjama, agatangira kugenda, ndetse hafi n'imodoka kumugonga, ugasanga ibitekerezo byabaye byinshi. Uwari umuntu muzima agatangira guhinduka ukundi kubera ikigeragezo. Ikigeragezo gituma wambuka umuhanda utabanje kureba ko hari n'imodoka yaje. Ikigeragezo ugira kigatuma yewe bakuvugiriza n'amahoni ntuve mu nzira. Ikigeragezo ugira ukumva muri bawe ushatse kwiyahura. Ikigeragezo cyo mu nzu. Ariko nkuzana ijambo rivuga ngo humura. Mbese Uwiteka si ukugiye imbere? Mbese ubwo Uwiteka kugiye imbere ikibazo ni ikihe? Mbese Uwiteka ubwakugiye imbere, humura, ngo azakugenda imbere ahataringaniye haringaniza. 19 umva ukuntu havuze umurongo wa 19 ngo Sisera aramubwira ati, ndakwinginze ma utuzi two kunywa, kuko nguye umwuma. Yayeli apfundura icyansi cy'amata, arayamuhereza, arayanywa, maze aramworosa. Ngo yamusabye amazi amuha amata, ayanywera mu buriri. Hari ikigeragezo kijya kiza ukihangana, hari ikigeragezo kijya kikagukura umutima, ngo ariko ngo yamusabye amazi amuha amata. Ntago yigeze abyinubira. Mbese we niki gituma winubira ikigeragezo? Mbese niki gituma winubira ibikurwanya? Mbese niki gituma winubira biri? Muzeje amango tuza, humura, ihangane. Harageze ngo gikurweho, harageze ngo nawe unezerwe, harageze ngo nawe usubizwe. Amina, haleluya. Reka dusimbuke dusome mu bice byaho bitanu, Abacamanza ibice 5 murongo waho wa 27. Ngo yamusabye amazi amuha amata, amuzanira ikivuguto mu njome ya gipfura. Kandi wonye dusubemo uyu murongo, Abacamanza ibice 5 umurongo wa 27. Yamusabye amazi amuha amata, amuzanira ikivuguto mu njome ya gipfura. Haleluya. Uyu Yayeli arihangana,
niyakanga kuzana ibyo bamutumye, Yayeli bamutuma amazi, ariko ngo amuha amata, amuzanira amata. Atari uko Yayeli yishimye, atari uko Yayeli yaranezerewe kuko bari barembeje ubwoko bw'iwabo, atari uko Yayeli anezerewe cyangwa se ari gukina ku mubyimba bene wabo, ahubwo Yayeli yarari mu nzira zo kugira ngo atsinde ikigeragezo burundu. Kugira ngo utsinde ikigeragezo bigusaba kwihangana, kugira ngo utsinde ikigeragezo bigusaba kunamba kuwiteka, kugira ngo utsinde ikigeragezo bigusaba kwigomwa kandi ugaca bugufi. Ngo Bibiliya yatubwiye mu bice 5 umurongo waho 27 ngo yamusabye amazi amuha amata, ngo arangije ngo amaze kuyanywa ngo aramworosa, ikigeragezo kirasinzira. 28 ukuntu hatubwiye aho mu bice byaho 5, arambura ukuboko asingira urumambo, arumukubita. Subiremo, arambura ukuboko asingira urumambo, arambura n'ukw'iburyo asingira inyundo y'abakozi, akubita Sisera urushimangirizo mu mutwe, rutobora muri nyiramivumbi. Yayeli ngo arangije ngo asingira inyundo y'abakozi, kimaze gusinzira ikigeragezo ngo afata ngo n'urumambo washimangira mu mutwe, ikigeragezo kiba kirapfuye. Mu yandi magambo uza ijambo rivuga ngo tuza usenga Imana, uce bugufi, usengera ikigeragezo, Imana yo mu ijuru ihindura amateka. Amen, haleluya. Tugiye gusenga Imana, tugiye gusenga Imana. Imana yo mu ijuru kugire neza, Imana yo mu ijuru kwindi ikigeragezo cyo mu nzu, Imana yo mu ijuru ikikuvanireho, Imana yo mu ijuru yongere kugaragara mu buzima bwawe, Imana yo mu ijuru yongere kukuzuza umwuka, Imana yo mu ijuru yongere kukuzuza umunezero, Imana yo mu ijuru yongere kukuzuza ubuzima buzima. Amen, haleluya. Amen, haleluya. Tugiye gusenga Imana, uhumura Imana niza kugutabara, w'inyenyeri mu ngendo zazo zizahagarara. Reka dusomere iri jambo ryo dusorezaho. Turazamuka hejuru ku murongo wa 20, aho ni mu bice 5. Ngo ijuru riratabara, inyenyeri mu ngendo zazo zirwana na Sisera. Ijuru riratabara, inyenyeri mu ngendo zazo zirwana na Sisera. Tugiye gusenga Imana, Imana yo mu ijuru itabare, Imana yo mu ijuru ihagarika inyenyeri. Haleluya. Ijuru ritabare, rize kugufasha kurwanya icyo kigeragezo, rize kugufasha kurwanya ibyo bikugoye. Ijuru ritabare, ijambo ryatubwiye ngo inyenyeri mu ngendo zazo zirahagarara, ngo ijuru riratabara, riza kurwana nande, riza kurwanya Sisera. Haleluya. Amina, haleluya. We wizera Uwiteka, wiringira Imana, uhumurira ijuru rigiye gutabara, ijuru rigiye gukeyuka, ijuru rigiye kuza kukurengera. Amina, haleluya. Tugiye gusenga Imana, ijuru ritabare ku bwawe. Mana turagushimye, turaguhimbaza. Tikelevesance lebe antico la si contraire Jésus remando toute amingiance leveke ile sans nemo. Uri Imana itabara, uri Imana ihindura. Senge buri umwe wese ufite ikigeragezo, ikigeragezo kimugoye, ikigeragezo kimuruhije, ikigeragezo kimukamuye, yewe data by'umwihariko ikigeragezo cyo mu nzu. Reka wigaragaze ku buzima bwe, reka data umurengere, reka data witamurure, reka data wihindurire. Ijambo ryawe ryatubwiye ngo ijuru riratabara, reka umanuka utabare. Niyangize nemo antique de vos sens, reta yangize de vos il si contraire. Jésus remando tout angize de vos, labi anta sangre de vos à la sens ne montaya. Data reka witamurure, reka wikorere rwose. Reka ubwiza bwe bukayangane, reka icyubahiro cyawe gikayangane. Reka data Kristo ijuru ritabare ku bwabo. Nizeye kubikoze,
nizeye kubasubije, nizeye kubarwaniye Sisera, nizeye kubarwaniye ibigeragezo, nizeye kubarwaniye buri kimwe, nizeye data nashidikanya yuko babereye umurengezi kandi data ubacira inzira ngani witamure ku buzima bwabo mu izina rya Yesu yakoze Yesu Nazareti, amen. Amahoro y'Imana bane namwe, humura Imana yo mu ijuru n'umurengezi wanyu, kandi Imana yo mu ijuru igiye kubahindura amateka. Shalom, shalom, murakoze.